Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatatu, tariki ya 23, kwezi kwa gatandatu, 2021. Turahimbaza mutagatifu Yozefu Kafaso na Arisa. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'intangiriro, umutwa 15, umurongo wa mbere kugeza kwa 12, n'umurongo wa 17 kugeza kwa 18a. Muri iyo minsi, Uhoraho abwirira Aburahamu mu nzozi ati, ntutinye, ndi ingabo igukingiye, ibihembo byawe bizaba byinshi cyane. Bavandimwe, abantu bose cyangwa benshi bagendanye n'Imana bagiye bahura n'ibintu bikomeye. Niyo mpamvu rero uyu munsi ntuzibwire ko ari wowe wenyine uzabaho nta kibazo ufite. Ibibazo tuzabinyuramo, ibibazo tuzahura nabyo, n'Imana nigeze dusezeranya ko tuzayikurikirana tugira ikibazo, ahubwo yadusezeranije ko izahorana natwe. Niyo mpamvu Uhoraho abwira Aburahamu ati, ndi ingabo igukingira. Uhoraho ni ingabo idukingira. Uhoraho ni imbaraga z'abamwemera. Uhoraho ni amaboko y'abamwiringira. Uhoraho niwe murinzi wacu, niwe utumenya, akatwitaho, akaturwanirira intambara tuzi n'izo tutazi. Ati kandi ibihembo byawe bizaba byinshi mu ijuru. Bavandimwe, ubuzima ni urugamba. Urwo rugamba rukeneye ko tuba intwari kugira ngo tururwane. Ntabwo rurwanishwa imbunda, ntabwo rurwanishwa imiheto, rurwanishwa umutima w'urukundo. Aburahamu aramusubiza ati, nyagasani Imana, wampa iki? Jyewe ngiye gupfa n'akana, kandi uzanzungura ni Eliyezeri w'i Damasi. Uhoraho yumva gutabaza kwa Aburahamu. Aburahamu ati, dore nta mwana mfite, ni iki se kindi wampa ngo nishime nyagasani? Kumbwiye ngo uri ingabo inkingira, hari igihe nyagasani atubwira ibintu kumva mbese ni contradiction. Akavuga ati, nzaguha byose, nzaguha ibi bihugu byose, uza amasekuruza yose uzayabera umubyeyi. Ariko Aburahamu nta mwana agira. Ariko Uhoraho aramubwira ati, ntabwo ari uzakuzungura, ahubwo uzazungurwa n'uzaturuka mu maraso yawe. Nuko Uhoraho amujyana hanze aramubwira ati, ubura amaso urebe hejuru maze ubare inyenyeri niba ushobora kuzibara. Nuko aramubwira ati, dore ni kuri urubyaro rwawe ruzangana. Aburahamu yemera Uhoraho, bituma amubonamo ubutungane. Uhoraho amaze kubwira aya magambo Aburahamu, nubwo yari akuze, nubwo yabonaga ko kubw'abantu bitashobokaga, ariko ngo aremera. Bavandimwe, nyagasani aduhe kwemera ijambo rye. Hari igihe twumva ijambo ry'Imana nubwo tutabigaragaza, ariko nituryemere muri twe, ukajya wibwa ngo ariko se biraho ko byashoboka, uriya si Imana izahera he? Nyamara Imana ifite ububasha bwo guhera aho uzi n'aho utazi, aho utekereza n'aho udatekereza. Aramubwira ati, nduhoraho, nduhoraho wagukuye muri uriya, muri uri y'Abakalideya kugira ngo nzakugabire iki gihugu. Nduhoraho. Bavandimwe, Uhoraho n'uyu munsi ntahinduka. Nuhoraho mu bigeragezo byawe, nuhoraho mu bibazo byawe, nuhoraho mu byo utumva, nuhoraho mu bigutegereje, nuhoraho mu byo wabayemo, nuhoraho. Kandi uwo Uhoraho azakwitaho, azakumenya, azaguherekeza, azanagutabara. Nduhoraho nzakugabira iki gihugu. Aburahamu arasubiza ati, nyagasani Imana, nzabwirwa n'iki ko nzagitunga? Uhoraho ati, jya kunshakira inyana y'imyaka 3, uzane n'ihene y'imyaka 3, isekurume y'intama y'imyaka 3, hamwe n'intungura n'inuma. Aburahamu amuzanira ayo matungo yose, ayasaturamo kabiri igisate kimwe akirambika imbere y'ikindi, ariko inyoni ntiyazibaga atyo, inkongoro ziza kurya izo ntumbi. Aburahamu arazirukana. Izuba rigiye kurenga, Aburahamu afatwa n'ibitotsi, arasinzira, araheranwa.
ubwoba mu mutaha ari bwinshi abutewe n'umwijima wicura burindi. Igihe izuba rimaze kurenga n'umwijima umaze gukwira hose, ifumbi icumbeka n'ikibatsi cy'umuriro binyura hagati ya za nyamaswa ziciwemo kabiri. Uwo munsi uhoraho agirana amasezerano na Aburahamu muri aya magambo ati: iki gihugu ngihaye urubyaro rwawe. Uhoraho agirana amasezerano na Aburahamu. Bavandimwe, ubuzima bwacu bwose buzuyemo amasezerano. Ijambo ry'Imana ryuzuyemo amasezerano. Hari amasezerano yasohoye, hari n'amasezerano dutegereje. Rero tube muri ayo masezerano, tuyizere kandi dukunde Imana kuko Imana yadukunze mbere. Uhoraho ibyo avuga arabikora, nubwo atabikora mu gihe twebwe twifuza, kuko twebwe twifuza ko biba akakanya. Ariko uhora ashaka ko tugendera mu nzira yo kwizera no gutegereza no kwihangana. Muvandimwe, nawe tegereza amasezerano y'Imana kandi nyagasana zaya gusangemo uyahagazemo, utarigeze usubira inyuma, utarigeze udandabirana, utarigeze ushidikanya. Turazirikana kandi Zaburi y'ijana na kane, uhoraho ahora yibuka isezerano rye. Nibyo, uhoraho ntiyibagirwa nk'abantu. Naho ivanjiri turayisanga muri Matayo umutwe wa 7 umurongo wa 15 kugeza kuri 20. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati: muritondere abahanura b'inyoma babasanga. Inyuma basa n'intama, naho imbere ari ibirura by'ibihubuzi. Bavandimwe, dore icyo ngiye kubabwira, nizera kandi mpagazeho: uziringira Imana kuruta uko wiringira abantu. Uzizirike ku Mana kuruta uko wizirika ku bantu. Uzagira Imana inshuti kurusha uko wizera inshuti z'abantu. Kuko umuntu ashobora guhinduka umunota umwe ukamuyoberwa. Twarabibonye mu gihugu cyacu, turabibona mu buzima busanzwe, turabibona mu mibanire y'abantu. Aho umuntu agukunda akakubera inshuti y'amagara, ejo akaba ari wukwicisha. Turabibona aho wiringira umuntu ukamubitsa ibanga, ejo akaba ari wugushyira hanze, ndetse akaba yagushyira no mu binyamakuru. Turabibona aho uwo wari utegerejeho amaramuko ari we ukubirindura. Bavandimwe, ijambo ry'Imana ngo twiringira Imana kuruta abantu. Mievo konte sur Dieu que de konte sur les hommes. Twiringira Imana kuko iyo Mana nidahinduka umuntu hari igihe yitwaza Imana ashaka ikindi. Nagira ngo rero dushishoze muri ubu buzima, kuko abo duhura nabo bose bigize abamalayika, siko ari abamalayika. Na Sekibi ariho aragenda, kandi Sekibi ntabwo ari ya yindi y'amahembe badushushanyiriza. Sekibi iri mu bantu, ishobora kuba irimo muri uriya muntu muri buhuru uyu munsi. Ariko muvandimwe, reka ngusabe, ntuze kuba ari wowe gikoresho cya Sekibi ngo ube indyarya imbere y'abandi, ube umuhanura b'inyoma, cyangwa se wigire intama kandi uri kirura. Muzabamenyera ku mbuto bera. Hari usoroma imizabibu ku mahwa, cyangwa se imitini ku mikeri? Burya igiti cyose cyiza cyera imbuto nziza, naho igiti kibi kikera imbuto mbi. Birumvikana, niba turi abakirisitu tukaba tukera imbuto mbi, nuko hari aho tutaragera. Imana rero iduhindure, nyagasani aduhindure, kugira ngo imbuto zacu zivuge Imana, ibikorwa byacu bivuge Imana, indoro yacu igaragaza Imana, imvugo yacu igaragaza Imana, ingendo yacu igaragaza Imana, ibyo twambaye bigaragaza Imana, ibyo turya cyangwa tunywa bigaragaza Imana, uko twifashe bigaragaza Imana. Muvandimwe, ndakwifuriza kuba uwa nyagasani, kandi abantu bakabigusomamo, abantu bakubona bagasingiza Imana. Igiti cyiza ntigishobora kwera imbuto mbi, n'igiti kibi ntigishobora kwera imbuto nziza.
buri wese rero yisuzume ni izihe mbuto nera mu buzima bwanjye kuko hari igihe umuntu ava muri chapelle cyangwa uvuye mu rusengero cyangwa uvuye ku musozi cyangwa uvuye mu cyumba uvuye gusenga wasohoka abantu bakakuyoberwa Padre Bardi ni wajya gavuga ngo hari igihe uva kwiherera abantu bakakureba bakavuga ese ni wowe cyangwa dutegereza undi kubera iki bara kureba bikabacanga bakayoberwa ni uvuye gusenga cyangwa se ni uvuye kwitoza imyitozo ya sekibi nyagasani ngwino duhindure ngwino tugire beza twere imbuto zijyanye n'isengesho ryacu igiti cyose kitera imbuto nziza baragitema bakakijugunya mu muriro nuko rero muzabamenyera ku mbuto bera bavandimwe aha rero buri wese yisuzume ahasigaye nubona ugikorera sekibi kandi witwa umukirisitu umusezereho utangire gukorera Imana Imana idufashe kugira ngo imbuto zacu ze gutandukana nibyo tuvuga nibyo twemera Nyagasani Yezu akumurikire kandi umugisha we uguhoreho hamwe nawe wose urakabaho